Ngo muvuga ngo Amavubi ngo yatsinzwe, Amavubi atsindwa ate abakinnyi duhari? Reka nze nkwereke sha, Faustinho, kaze nkwereke sha. Ayo watsinda. Abantu nsabe umupira w'Amavubi ngo uri umukinnyi w'Amavubi. Dore impamvu dutsindwa na Djibouti rero. Murananiwe. W'Amavubi wa mbere twatsinzwe kimwe. Abakinnyi Dufitanye b'Amavubi, ntabwo mbarenganya pe, ntabwo mbarenganya rwose, ntabwo mutageze mw'abantu mwe. Umukino wo kwishyura. Urumva ko bya bintu bigoye ku bakinnyi. Umukino wo kwishyura ryari? Umukino wo kwishyura rero uri ku munsi w'ejo hagati y'ikipe y'igihugu y'u Rwanda na Djibouti mu mikino ya CHAN. Urumva ko bitoroshye, abakinnyi barabarenganya. Ariko urambaza uti ni umukinnyi w'abakinnyi bakina imbere mu bihugu byabo. Ariko siko bakina imbere mu bihugu, kandi ugasanga Djibouti yakiniye ahangaha kandi yakiniye ahangaha.